Bakristo bene data twongeye kubasuhuza mugire amahoro y'Imana aho muri hose kandi turashimira Imana kubw'uyu mwanya none twongeye kubonaho kugira ngo tuganire namwe ku ijambo ryayo. Muri iyi minsi itorero ryacu Anglikani mu Rwanda by'umwihariko Cathedrale Holy Trinity muri diocese ya Gasabo dukomeje gusenga no kwiriza ubusa muri iyi minsi 40 y'igisibo. Uyu munsi rero tugeze ku munsi wa 28 aho none muri iki gihe tufatanya no kwiga inyigisho twifashishije igitabo cy'ubuzima bufite intego cyanditswe n'umupasiteri witwa Rick Warren. Ejo twari ku munsi wa 27 kandi twize inyigisho nziza. Uyu munsi rero turakomeza ku nyigisho iri ku munsi wa 28 ifite intego ivuga ngo bifata igihe. Mwibuke ko intego nyamukuru ya gatatu cyane muri kino gitabo tugezeho ni kuvuga ngo waremewe gusa na Kristo. Ibyo rero byo kuremerwa gusa na Kristo nibyo uyu munsi turubuze kuvugaho uburyo bifata igihe. Rero dusenga Imana mu izina rya Yesu Kristo turagushimye muri kano kanya turi kuganira ku ijambo ryawe. Bana natwe ari nge dukurikiye bose tubase gufashirizwa hamwe mu izina rya Yesu tubisabye. Amen. Bene data rero nkuko twabivuze bifata igihe. Buri kintu cyose ku isi gifite igihe cyacyo. Umubwiriza yarabivuze ibice bitatu umurongo wa mbere aravuga ngo buri kintu cyose ku isi cyagenewe igihe cyacyo. Mu yandi magambo nta kintu na kimwe kitagira igihe, ndetse n'uru rugendo rwo gusa na Kristo narwo rufite igihe rumara bitewe n'ubushake bw'Imana ndetse nuko Imana ibona umuntu ndetse natwe cyangwa se umuntu nawe uko abyitwaramo. Nta nzira y'ubusamo ibaho igeza ku kigero gishyitse cyo gukura. Ubundi gukura kose mu buzima bwaba gukura kw'ibinyabuzima bitandukanye, ndavuga nk'ibinyabuzima by'abantu twebwe nk'abantu, bifatana by'igihe. Ntabwo umuntu avuka umunsi umwe ngo ahite akura mu gihagararo, mu bitekerezo ndetse no mu buzima bundi bwose busanzwe bwo gukura k'umuntu. Ni kimwe nuko n'ibimera nk'ibiti cyangwa se imbuto iyo ziteye bifata igihe zimara mu butaka n'igihe zigenda zikura zikagira igihe niba ari icyo gusarurwa kizasarurwamo cyangwa se igiti kigakura kigasasa. Ikintu cyose rero gifata igihe, nta inzira y'ubusamo ibaho. Muri iyi mwanya ndashaka kugira ngo turebe ibintu by'ingenzi biriho Imana yagiye igaragaza ko byadufasha muri uru rugendo rwo kugira ngo tumenye ko no kuba umwigishwa wa Yesu Kristo atari ikintu cyiza gutyo gusa ugihukireho, nabyo bifata igihe. Iyatangiye umurimo mwiza muri mwe izawusohoza, niryo jambo nababwira. Nubwo bifata igihe uko byagenda kose, ariko iyatangiye umurimo mwiza muri mwe izawusohoza. Umwigishwa wa Yesu agomba gukura. Icyo ni ikintu tugomba kumenya. Uru rugendo kugira ngo tugere kugera igishyitse cya Kristo, nk'abigishwa ba Yesu Kristo duse nawe, tugomba gukura kugeza igihe tuzagera kugera igishyitse cya Kristo. Rero ibyo byose byo kugira ngo tuzagende dukure, hari ibintu bisabwa kugira ngo umuntu azabashe kugera kugira igishyitse cya Kristo. Ni urugendo rugizwe byibuze n'ibintu bice bitatu by'ingenzi. Hari igice cya mbere nakwita cyo kuvuka cyangwa se cyo gutangira urwo rugendo, aricyo gitangizwa no kwizera. Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 avuga ngo icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Icyo gihe cyo kumwemera tukamwizera nibwo urwo rugendo ruba rutangiye rwo gukura, tukazamara igihe cyo kugira ngo tuzagere kugira igishyitse cya Kristo. Kugira ngo aho nanone ubarizwa ukagira, uyu muntu avutse agira umuryango avukiramo, agira umubyeyi umubyara mu nda ndetse n'umubyeyi wundi umupapa cyangwa se umuryango abarizwamo. Umuntu wese agira ahantu abarizwa. Rero no mu rugendo rwo kuba umukristo cyangwa se kuba umwigishwa wa Yesu Kristo, ugira umuryango w'abana b'Imana barizwamo, ufatanya bakagufasha kukurera, kuko iyo ukiri uruhinja uba ukeneye undi muntu ukwitaho, cyangwa se ikintu kigira igito gikeneye ibindi bintu bikenera cyane cyane muri uru rugendo rw'ubuzima bujya mu ijuru cyangwa se bwo gusa na Yesu Kristo. Dukenera abandi bantu baturera
nk'uko no mu buzima busanzwe umwana uvutse akenera abamurera. Hanyuma rero noneho umuntu akagenda akura ahinduka, ukava mu gihe cy'igitambambuga ukazagera mu gihe cy'ubwana, kugera mu gihe cy'ubugimbu cyangwa se ubwangavu, hanyuma ukazagera n'igihe cyo kuba umuntu mukuru ukabasha no kubyara abandi. Ni urugendo rero ushatse washyira mu ntambwe zigera nko kuri 4 cyangwa se 5. Kuvuka, kuba igitambambuga, hanyuma kuba umwana, hanyuma kuba urubyiruko, deni kuba umuntu mukuru nawe ubasha kubyara. Ntabwo ari ibintu bibaho mu munsi umwe gusa. Rero kugira ngo urwo rugendo rusheho, hari ibintu bisaba, ariko ibyo bintu bisaba bifata igihe kirekire. Kuki bifata igihe kirekire? Hari impamvu tugiye kuganiraho zigera nko kuri 5 zituma bifata igihe kirekire. Turi abiga badafata vuba. Iyo mpamvu iradidisa. Igihe kimwe uwandikiye Abaheburayo yarababwiye ati mwari mukwiye kuba muri abigisha b'abandi, ariko none muracyari impinja ziramizwa amata. Ibyo tubibona mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo ibice 5 umurongo wa 11 ugakomeza, ndetse ku murongo igice cya 6 utangira noneho hababwira icyo bakwiriye gukora. Hari ibintu rero kubera kutiga neza, ndetse ibyo bintu bagombaga gukora kugira ngo bakure bafate vuba, wasangaga bagaruka ku bintu by'umubatizo, bakagaruka ku bintu byo kurambikaho ibiganza, bakagaruka ku bintu bitandukanye. Natwe rero muri kino gihe cyangwa se iki gihe cyo gukura, tugomba kwiga no kumva neza tukaba abigishwa beza ba Kristo bafata kandi vuba. Icya kabiri, hari byinshi tugomba kwiyambura. Rero nta kinini cyangwa se isengesho ryadukuraho ibintu byinshi tuba twarasayemo, ko twari abanyabyaha, twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu. Kugira ngo uve aho hantu ntabwo ari ibintu bidufata umwanya. Hari ibintu byinshi tugenda tuyaho. Yego wakiriye Yesu Kristo, ariko hari byinshi umuntu agenda ahindukamo, imyanda iba yaratwanduje n'ibintu byose. Fata nk'umuntu uba waragiye akajya mu byondo agasaya, iyo agiye koga ntago yoga nk'umuntu wari umeze neza. Rero bifata igihe. Icya gatatu, dutinya guhangana n'ukuri kw'ibyaha byacu. Kwemera ibyaha n'ingaruka zabyo ni ikintu gikomeye cyane. Reka mvuge ingaruka ko atari ko yenda tuzabona igihano, ariko no kwemera ko wihana ibyaha ukatura, umuntu akamenya ko ari umusinzi, umuntu akamenya umusambanyi, ni gake cyane. Ndetse nejo twavugaga ku kintu cyo kwatura, wabonaga ko ni ikintu abantu batinya. Ni gute nakwaturira umuntu? Rero icyo kintu kiradusaba ko turushaho kwemera ibyacu. Icyagane, gukura birababaza kandi bitera ubwoba. Iyo umuntu akura arahinduka. Umwe yaravuze ngo gukomera no gukomererwa. Iyo umuntu akura agenda akomera, ugahabwa inshingano, ugatangira kujya kuvoma. Wari umwana utangiye kugira imyaka yagiye hejuru, ugatangira kubwira ngo urasigara ku rugo, ugasanga bifata. Noneho wamara gukura ugasanga uragomba kwita ku muryango. Rero bizana izindi nshingano, kandi izi nshingano zigira uburemere. Rero nabyo ni ikindi kintu gituma bifata igihe kirekire. Ndetse ahangaha kuri iyi ngingo bitera rimwe na rimwe hari abatinya gufata nko kujya kurongora n'ibindi, bavuga ati izo nshingano sinazishobora, kubera ko iyo umuntu yashatse ni ikimenyetso cy'uko yakuze. Icyo rero ni ikintu gikomeye cyane cy'uko gitera ubwoba, ariko ni muri rwa rugendo rw'uko impamvu bifata igihe kirekire. Kugira ngo uzumvishe umuntu yemera inshingano kuko ziremereye, ntabwo ari ikintu gihita kiza ku kanya. Icya gatanu, imico mishya itwara igihe kire. Guhindura imico, culture cyangwa se culture, ntabwo ari ikintu kiza uwo mwanya. Ni ibintu bigenda bimara igihe ukamenyereza. Ni ikintu cyose wamenyereye kugira ngo uzahindure. Uzarebe niyo wamenyereye ikintu, uzarebe nk'umuntu bari kwigisha igare cyangwa se bigisha imodoka, no kugira ngo yicare yumve afite equilibre cyangwa se afate vola ayimenyereze neza mu muhanda, bifata igihe kirekire. Rero uyu mico n'ibintu kugira ngo bihinduke, none ufata imico myiza, nabyo bifata igihe kirekire. Gukura mu ngeso nziza no ukuzishyira mu bikorwa, kandi bitwara igihe kirekire rwose. Icyo ni ikindi. Rero jya kurangiza bisaba nanone kwirinda guhubuka. Nubwo bifata igihe kirekire ngo ugende uvuga ngo reka nirukanke cyane kugira ngo nzarangize urwo rugendo rurerure, oya, bisaba kugenda udahubutse. Kubera iki?
twabisomye, mwarasomye cyangwa abandi muzasoma muri kino gitabo ngende kugerageza kubaha incamake yabyo. Mu kwirinda guhubuka gusa na Yesu bifata igihe kirekire nk'uko twabibonye, kandi kubigeraho bisaba kwirinda guhubuka. Uburyo bwose twabicamo byose dukenera kugendana n'Imana muri urwo rugendo, tukumva icyo Imana itubwira. Wizere ko rero muri uru rugendo utari wenyine, uri kurukorana n'Imana, hanyuma tugende ku isaha y'Imana, two kugenda ku isaha yacu. Icyo ni ikintu cya kabiri. Gira akanya ujye urushaho kwiga ndetse unandika n'ibyo urw'uru rugendo rwawe. Ni inama zidusaba kugira ngo urusheho kumenya koko niba turi kugenda tudahubutse, twumva kuko ni ukwiga uko twasa na Kristo, ukamenya ese koko Kristo yasaka gute, yagendaga gute, ukamenya ko ijambo ry'Imana rivuga ati yacaga bugufi, ukabimenya ukabishyira ahantu ukagenda wabyanditse. Niyo wanditse ikintu mu mutwe kigumamo. Ikindi, wihanganire Imana muri uru rugendo, kuko Imana isaha yayo si kimwe n'iyacu. Imana ntabwo byayorohera nako byayikomerera kuvuga ngo igihumyo kiraremwa ku kanya. Murabibona nijoro turabyuka, turaryama, mu gitondo twabyuka igihumyo tukabona cyagize. Ariko uzarebe gukomera kwacyo kiba cyoroshye. Ariko igiti kimwe kiva mu rubaho rukomeye kimara imyaka n'imyaka, ndetse hari ibimara rwose. Najyaga mbona ibyo bita umushita, Bibiri ikunda kuvuga, bavuga ko n'ibiti bimara mu butayu bisaba kugira ngo bijye gushaka amazi hasi cyane, kugira ngo bizajye kugezayo imizi hasi bishorere bifata igihe. Ariko noneho ni nabyo byavagamo ibiti byiza byabajwemo za mbaho, cyangwa se ya meza yavugaga mu ihema ry'ibonaniro, kuko ngo byaga bifite urubaho rukomeye cyane, ariko rwabaga rwaramaze igihe kugira ngo rubashe kuba rugeze igihe cyo gusarurwa. Rero bifata igihe, kandi tugomba kwihanganira ibyo bintu. Bishaka kuvuga ngo icyo gihe nikidutegurira ko tuba abantu bakomeye kandi bazaca mu bintu bikomeye, basa nka Yesu Kristo nk'uko Yesu yacize. Twafata n'urugero, Yesu Kristo mu guhindura abigishwa be, ntabwo byari bimunaniye ko umunsi umwe aza bigahita birangira, ariko byibuze yamaze imyaka 3 kandi ari umwana w'Imana. Twe rero natwe bizadufata igihe kirekire, ariko tusase ntawe nk'uko nawe asa. Ntiducike intege rero. Reka ndangiriza ahangaha mbabwira ngo Imana iradukunda kandi itwitaho, ntabwo itinze igihe cyayo, ahubwo niko bimeze. Reka hari amagambo turangiza twagombye kuzirikana, nizera ko mwasomye kandi mukumva murashobora no kurushaho kuganira. Turi muri kino gice turangizamo cya gatatu, turangirije ku munsi wa 28, hari amagambo yo kuzirikana. Umunsi wa 28 turazirikana iri jambo rivuga ngo nta nzira y'ubusamo mu rugendo rwo gukura tujya gusa na Yesu Kristo. Umurongo wo gufata ni umurongo uri mu Bafilipi igice cya mbere, umurongo wa 6. Reka ngusome. Uravuga uti, Imana yatangiye umurimo mwiza muri mwe, kandi icyo nzi ntashidikanya nuko izawukomeza kugeza iwurangije kuri urya munsi Yesu Kristo azerekanwa. Imana itugirire neza. Hari n'ikibazo cyo gutekerezaho. Ni hehe mu mikurire yanjye yo mu mwuka nkeneye kwihangana no gukomeza urugendo? Reka dusenge. Mana, ndagushimira kubwira ijambo twumvise, kandi ribiri dufasha ryiyongera ku bindi turushaho gukomeza kwiga. Buri umwe wese wumvise iri jambo umugisha wawe, kugira ngo tumenye ko uru rugendo gusa nawe rufata igihe kigendera ku isaha yawe atari isaha yacu, kandi twizera ko uzarushaho gutuma dusa nawe, uko uzerekanwa, kandi natwe tuzasa nawe nk'uko wabidusezeranije. Izina ryawe rihabwa icyubahiro, ni mu izina ryawe tubisabye. Amen.